Kampani Umunezero w'Ubuzima Bwiza Limited ni kampani y'urubyiruko. Dukorera mu karere ka Nyanza, mu murenge wa Busasamana, akagari ka Gahondo. Mu by'ukuri rero ibi bikorwa dukora ubu twatangiye atari tudakora ibimeze gutya, ko twakoreshaga uburyo gakondo, isekuru, turi urubyiruko ariko dufite intumbero y'icyerekezo cy'ibyo tugomba kuzageraho. Mu myaka 5 twifuzaga yuko twaba dufite ibikoresho bihagije, ariko tukabona ubushobozi ni bukeya. Twishakamo ubushobozi, dushyiraho kampani, dufite umugabane umwe yaragomba gutanga amafaranga 100,000, tugira 500,000, tugura akamashini gatoya, tunagura n'umusaruro wari ujyanye n'amafaranga twari dufite, dutangira gukora. Iby'isekuru turabireka, dukoresha ibyo twari tumaze kugeraho. Mu by'ukuri rero nabyo twabonye bidahagije, abakiriya bacu bagenda babikunda ariko tukabona ntabwo turi kubasha kubahaza. Tuza kumenya yuko hari BDF. BDF twaje kuyimenya ko nk'ikigega gifasha imishinga y'urubyiruko, twarabegereye tubagezaho igitekerezo dufite, tubabwira ko twe dufite imirimo dukora, twamaze kubona icyo dukora ariko ubushobozi bw'ibikoresho tubona ntabwo. Baratwumva, baduha ibikoresho twari dukeneye kugira ngo twongere ibyo twari dufite. Baduhaye firigo. Firigo niyo yari twabonaga ari ku mwanya w'imbere, kuko firigo iyo twamaraga gukora tofu byasabaga ko tuzikonjesha kugira ngo buke tuzigeze ku bakiriya bacu. Firigo twarayibonye barayiduha, tubona n'imashini zagombaga gusimbura cyangwa se kunganira ako twari twaraguze gatoya. Imashini baraziduha ebyiri zabashije kudufasha kongera umusaruro w'ibyo dukora. Nyuma noneho hariho ikindi kibazo cy'uburyo abakiriya bacu twabasha kubagezaho product bitatugoye, kuko kujya gutegatega byabaga bigoye. Baduha rifani. Rifani ni akamodoka gafite amapine 3 kihuta cyane, kageza umusaruro ku bantu bawukeneye. Twari twihaye icyerekezo cy'imyaka 5 ko tuzaba dufite ubushobozi bw'uruganda rukora ibintu byinshi bikomoka kuri soya, atari amajyane na tofu gusa, ahubwo tubasha gukora n'amavuta ya soya. Dufite ibyiringiro rero ko turi kumwe na BDF byose bizashoboka.